Niko gatano w'icyumwe nko kumaze kubimenyera buri wa gatano tujya hirya no hino tukaganiriza abaturage tukabaza iki cyumwe tuba dushoje cy'abagendekeye sibyo byonyine tunungurana ubumenyi tukabaza ibibazo bakagerageza ibibananiye turaza kubakosora. Cyumweru dusoje cyakugendekeye. Cyumweru dushoje cyangendekeye neza. Kuki uvuga ko cyakugendekeye neza? Nuko nabonyemwo ibiryo ndarya. Mbo nabana bararya n'umugore ararya. Cyambereye cyiza ntaribi. Kuki uvuga ko iki cyumweru cyagenze neza? Kubera ko ntarwaye kandi nkaba narabonye icyo kurya. Ni ikihe kigo gifite mu nshingano zacyo kunoza imivugire n'imyandikire y'ikinyarwanda? NFPR. Ni ikigo cy'u Rwanda kubera yuko ari cyo kizi ururimi rw'ikinyarwanda. Ikigo gishinzwe imyandikire ni Minijust. Ngiye kubwira ijambo urambwira uko ryandikwa. Ijambo umuntu babyandika mu kinyarwanda se bandika u bagashyiraho udukoni tubiri bagashyiraho utundi bagashyiraho kandi kamwe bagashyiraho u bakongera bagashyiraho udukoni tubiri bagashyiraho inyuguti ya ta itagira inyajwi bagashyiraho u umuntu akabaruzuye. Hanyuma se ijambo ishyamba bandika inyuguti ya i bagashyira udukoni tubiri bagashyiraho inyuguti ya sa bagashyiraho inyuguti ya ha bagashyiraho inyuguti ya ya bagashyiraho a noneho bakandika ma bagashyiraho va bagashyiraho a ishyamba rikuzura. M U N U N nu nibyo ngibyo nabindi birenze. Hanyuma ishyamba shyamba S H Y A byo nabirenze nabindi byose bikomeye. Wakandika u ugashyiraho ma ugashyiraho u ugashyiraho na na ta u kongera ijambo ishyamba i sa na ha na ya a ma na ba a. Urakoze ma. Urakoze nawe nawe murakoze. Nakwesa soma nkubise urushyi rurumye ibara ry'inka sakwesa soma nagutera icyambuka amazi kitagira amago igitagangurirwa soma nkubise urushyi rurumye ibara ry'inka na sakwesa nagutera icyambuka amazi kitagira amago ijwi nkubise urushyi rurumera ibara ry'inka sakwesa nagutera icyambuka amazi kitagira amago ndakeka inkweto. Hanyuma ukwezi kwa karindwi mu kinyarwanda bakwita gute? Ni nzeri ubona ntwara ntera ingano mve nzeri nyakanga igitugutu o konumva na yandi mezi ndi kugenda nyibagibora no kwese sinzerira. Hanyuma noneho ukwakira ni kwezi kwa kangahe? Kwa karindwi bakwita nyakanga. Hanyuma se ukwezi kwa karindwi tukwita gute mu kinyarwanda? Ukwezi kwa karindwi nyakanga. Wa mukuru wa Mozambique ni togose ni yewe ntacyo nzi. Umurwa mukuru wa Mozambique ni Madagascar. Umurwa mukuru wa Mozambique ni Guinea. Reka tubashimire mwese twaganiriye mwakoze kuduha ibitekerezo byanyu uko mubyumva ariko harimo abaduha ibisubizo bitari byo reka tubakosore. Ikigo gifite mu nshingano kunoza imivugire n'imyandikire y'ikinyarwanda ni Rarike. Hanyuma ku bijyanye n'imyandikire umuntu ni u mu na ntu. Ishyamba ni i sa ha ya ma na ba na a. Hanyuma ibijyanye n'ukwezi kwa karindwi ni nyakanga. Ku bisakuzo iyo uvuze ngo nkubise urushyi rurumira igisubizo ni ibara ry'inka
na gutera icyambuka amazi kitagira amaguru ni ijwi. Umurwa mukuru wa Mozambique ni Maputo.